nongeye kuziba pilot rwanda humereye ku isi hose ndabifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko bumaze kwimenyera pilot rwanda nkomeje kubagezaho amakuru agiye atandukanye by'umwihariko ntabangamije kugaruka ku makuru akomeje kuvugwa muri asozi bwa rwanda repubulika ya demokarasi ya kongo ndetse n'amakuru akomeje kuvugwa mu gisata cy'imyidagaduro twihuse cyane rero tugiye gusubira muri kongo muri kongo ntabwo tugiye igoma cyangwa aha muri Kivu amajyaruguru ahubwo tugiye Kinshasa aho minisitiri patrick nyaya yibasiye perezida paul kagame uyu ni umuvugizi wa guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo akaba yagize byinshi atangaza yibasira perezida w'u rwanda paul kagame yatangaje ikirekire ngaruke muri iyi nguri yose uko yakabaye reka nyinjiremo yose minisitiri w'itumanaho muri repubulika ya demokarasi ya kongo akaba umuvugizi wa guverinoma Patrick muyaya cyangwa Patrick muyaya yibasiye perezida paul kagame amuhora gutangaza ko perezida joseph akomeje kwitwaza u rwanda nk'impamvu yo gushaka uko yasubika amatora ateganyijwe mu mwaka utaha umukuru w'igihugu yavuze ku bibazo bya kongo wa gatatu tariki ya mirongo itatu gushyingo ubwo yakiraga indahiro za dr sabin nsanzimana wagizwe minisitiri w'ubuzima na dr ivant rutera uwagizwe umuyobanga wa leta muri iyi minisiteri ni umuhango wabereye mu ngoro y'inteko ishinga amategeko ku kimihurura wabaye mu gihe hashize igihe kitari gito u rwanda na repubulika y'idimukarasi ya kongo badacana uwaka ku mpamvu z'ibirego bishingiye ku musozi umutwe wa emuventura leta ya kongo imaze ishyira ku rwanda kenshi biciye ahanini muri perezida kisekedi imaze igihe ishinja kigali ku kubariyo ifashe uyu mutwe iby'u rwanda rutahwemye guhakana ku bwa perezida kagame kisekedi kuba akomeje kwitwaza u rwanda biri mu rwego rwo gushaka urwitwazo ngo abone uko yasubika amatora arimo uyu mukuru w'igihugu ateganyijwe mu kuboza tariki makumyabiri na makumyabiri na gatatu yamusabye gushaka impamvu yindi cyangwa gushakira indi mpamvu ahandi ati atari nuko yatsinze amatora ya mbere nkuko tubizi niba ashaka ubundi buryo amatora akurikiyeho yakwigizwayo yashaka izindi mpamvu zitari twebwe patrick nawe rero akaba yibasiye perezida paul kagame mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye ejo kuwa kane muya yavuze ko mbere yo kuvuga ku matora ya kongo perezida kagame yakabanje kureba ku burenganzira n'ubwisanzure bw'abaturage we yemeza ko bitaba mu rwanda ati byaba byiza mbere na mbere arebye iwe niba abaturage bafite uburenganzira bwo kuvuga niba bisanzuye kwigaragambye niba ashobora kwihanganira batavuga rumwe n'ibitekerezo bye n'igitekerezo cye yaneze perezida kagame kuba yarakoresheje referandumu yo guhindura itegeko nshinga bigatorwa kuri mirongo icyenda n'icyenda ku ijana ibyo yavuze ko ari nko kwemeza igisa na perezida w'ubuzima bwose kuko yishyiriyeho uburyo bwo kuguma ku butegetsi kugeza mu bihumbi bibiri na mirongo itatu na kane yibasiye perezida kagame avuga ku bijyanye na demokarasi ku isi nyuma ku rutonde birazwi aya ni amagambo ya patrick nyeya akaba ari minisitiri w'umutekano Yunzemo ko umukuru w'igihugu cy'u rwanda uretse gufasha emu ventura ngo anagamije guhungabanya repubulika ya demokarasi ya kongo mu bya politiki ibi ni ibintu bikomeje kugenda bigarukwaho cyane murasira bwa repubulika ya demokarasi ya kongo ni nyuma y'ijambo perezida w'u rwanda paul kagame yavuze agaruka ku bijyanye no kuba uyu mu perezida wa kongo cisekedi ashaka gusubika amatora kuyigize inyuma mu bihe bidasanzwe yitwaje m M23 ndetse n'u rwanda reka mbagezeho akavidewo gato perezida w'u rwanda paul kagame bivuga ubundi tugaruke ku bijyanye n'udukoresho twateje ikibazo mu nama y'imishikirano ikomeje kura nairobi muri kenya ihuje leta ya cisekedi n'imitwe yitwaje intwaro ikorera mu bwakiri bwa gihugu So, this problem can be resolved. If, uh, if one country headed for elections uh, next year is not trying to create uh, grounds for an emergency so that the elections don't take place. Well, not that he, he not that he won the first elections, as we know. So, if he's trying to find another way of having the next election is postponed, then uh, I would rather he uses. Uh, he used the other excuses, not not us, because we, I don't think we. I think we have really a lot of problems of our own. We don't need to add other people's problems. Uh, but what is surprising is that I've never. You will help me to try and to, to understand that.

Le Rwanda. Mmh. Kaka, mais il ne pas mourir. Un Yango. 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 Mais il trouve Continue que nous avons découvert. Il commence à lever. à Il commence nta kindi gikomeje kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga z'abanyekongo nta kindi gikomeje kwandika mu bitangazamakuru byo muri repubulika ya demokarasi ya kongo byose bishingiye kuri iyi videwo ntangiyembereka iyi videwo ntangiyembereka rero akaba ari videwo yafatiwe muri Kenya ahari kubera imishyikirano hagati ya leta ya kongo ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ibarizwa mu basaza bwa buri gihugu ariko itarimo umutwe wa emuventura n'ubundi uhangayikishe bikomeye iki gihugu cya repubulika ihara a demokarasi ya kongo ibi byari ukwikanga ubutasi bw'u rwanda cyangwa leta y'u rwanda ko yaba iri kumviriza ibiganiro bikomeje guhuza ii leta ndetse n'imitwe yitwaje intwaro ibiganiro bikomeje kubera n'ubundi nairobi muri kenya nk'uko byatangijwe dore k ibibiganiro muvetruwa yari byakomeje gusaba ko yanabarizwamo gusa kongo yo yakomeje kunangira ivuga ko itaganira n'uyu mutwe ukiri mu bice wafashe ibi byose rero niyo nkuru ngiye kwinjiramo njyewe gatanu kuri gatanu guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo ikaba yahagaritse igitaraganya ibiganiro yagiranaga n'imitwe yitwaje intwaro iyirwanya nyuma yo kwikanga k'u rwanda rwaba rubikurikirana mu ibanga ni ibiganiro byari bigeze ku cyiciro cyabyo cya gatatu bikaba byaberaga muri Kenya icyemezo cyo kubihagarika ikitaraganya leta ya kongo yagifashe kuri uyu wa kane nyuma yo gutahura ko itsinda ry'abantu bari bashinzwe gukora isemura gufata amajwi ndetse n'amashusho ryifashishaga ibikoresho bifite aho bihuriye n'igihugu cy'abaturanyi kitarebwa n'ibiganiro bihuza abanyekongo amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana bamwe mu bari bagize delegasiyo ya kongo inayirobi berekana udukoresho twifashishwa mu gusemura bavuga ko ari utw'u rwanda umwe muri bo yumvikana abwira bagenzi bati bivuze ngo ibyo tuvugira hano bihita byoherezwa iwabo yikomeza Kagame. usibye ibikoresho byateje impagarara mu zindi mpamvu zatumye ibiganiro byari biteganyijwe ejo ku wa kane bisubikwa ngo ni abantu bamwe babyitabiriye batazwi bakaba uh, bitabiriye n'ubundi bibiganiro nyuma uh, yo kugera i nayirobi mu buryo butazwi amakuru avuga ko kuri uyu wa gatanu aribwo biriya biganiro bisubukurwa ni nyuma y'uko intumwa yihariye ya perezida cisekedi chibangu ategeka ko biriya bikoresho leta uh, ya kongo yatiriye u rwanda uh, bisimbuzwa gitinye u rwanda n'ubundi bisimbuzwa n'ibindi byamaze gutumizwa ikintu nshyashya usanga ngo murabyumvira neza ko abakongomana aho bari hose bahora bikanga u rwanda igihugu cy'u rwanda izi ni u rwanda u rwanda rukomeje kuba ruba impamvu ikomeye cyane n'ubundi muri repubulika ya demokarasi ya kongo aho bari nayirobi basubitse ibiganiro byabo babisubitse rwose kubera ngo kwikanga u rwanda kurwaba rwara binjiriye mu biganiro byabo by'umwihariko kudukoresho bakoreshaga mu bijyanye no gusemura muravuga ko dukomoka mu rwanda bivuze ko ngo ibyo ngo bavugaga byose byahitaga byoherezwa i kigali ese koko iyo ibiganiro bikomeje Nairobi bifite nyungu k'i ku rwanda ntacyo u rwanda ruratangaza kuri ibi ariko abantu benshi bakomeje kwibaza impamvu impamvu ibyo byose bikomeje kuba mu gihe kandi hamenyekanye andi magambo yavuzwe na perezida ndayishimiye farisite yatumye abanyekongo bamushinja gushyigikira umutwe wa emu makumyabiri na gatatu abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa kongo bakomeje gushinja perezida farisite ndayishimiye w'igihugu cy'u burundi gushyigikira umutwe wa emu ventura no kuba inyuma y'umugambi wo gucamo igihugu cyabo ibice barikanizasiyo mu nkuru yasohowe n'ikinyamakuruwa na tiripine dukeshinguru ku wa makumyabiri n'icyenda gukibonye na makumyabiri na kabiri biri aperutirwa n'ubundi niyo nguru ntibararira ibageje igira iti ndayishimiye ashyigikiye muvenduru wa no kuba inyuma y'umugambi wa bikanizasiyo maku fayuru ivuga ku mpamvu zashingiweho na maku te fayuru umunyapolitike utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa kongo washinje perezida ndayishimiye wo burundu gushyigikira umutwe wa makumyabiri na gatatu no kuba inyuma y'umugambi wa bikanizasiyo kuri ubu hamenyekanye andi magambo yavuzwe na perezida ndayishimiye evariste w'uburundi kuwa makumyabiri n'umunani ugushyingo bibiri na makumyabiri na kabiri n'ayundi muri kenya yatumye abanyekongo batandukanye batangira kutamushyira amakenga bavuga ko nawe aryikiye umutwaye mu muvindurura no kuba inyuma y'umuganda wo gucamo ibice igihugu cyabo evariste ndayishimiye yavuze amagambo agira ati ingabo zihuriweho n'ibihugu bigize umuryango wa afurika y'iburasirazuba zizaguma muri kongo kugeza ubwisirikare cya kongo efuperi na polisi y'iki gihugu bizagira ubushobozi bwo kurinda umutekano w'abaturage nyuma y'iri jambo bamwe mu banyekongo bavuze ko perezida Ndayishimiye asa n'uwasuzuguye bikomeye inzego zishinzwe umutekano n'ubuyobozi bwa kongo ashaka kugaragaza ko badashoboye kurinda no kuyobora igihugu cyabo bongeraho ko ikibyisha nyuma ari ukugira ngo izi ngabo zizatinde mu burasirazuba bwa kongo mu rwego rwo gukingira ikibaba umutwe wa bibiri na makumyabiri na gatatu ufite gahunda yo kurema igihugu gishya cyigenga mu burasirazuba bw'igihugu cyabo repubulika ya demokarasi ya kongo aha niho benshi mu banyekongo barimo na maritefayuru bahera bashimangira ko perezida yishimiye vanisite nawe iyamaze kujya mu bayobozi bo mu karere k'ibiyaga bigari bashyigikiye umutwe wa emuvide no kuba inyuma y'umugambi wo gucamo ibice igihugu cyabo bikanizasiyo dore ko ariryo jambo rikomeje gukoreshwa n'ubundi hano muri asazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo igomaho amakuru nabagezaho y'ibikomeje kubera igoma ni inkuru yakomeje kugenda icaracara ku bitangazamakuru bitandukanye h'umugabo yari umwe ubugabo igitsina n'ubundi n'umugabo we ahita apfa umugabo wo mu mujyi wa guma muri Kivu y’Amajyaruguru yahuye n'uruva rw'isenyi ubwo yatunganaga n'umugore we hanyuma uyu mugore agahitamo amura uyu mu bugabo kugeza ashize mu mwuka uyu mugabo wariwe n'umugore we kugeza amunogono ngo babanje gutungana hanyuma amusingira aramusigira n'ubundi aramuruma mu nda ndetse n'ubugabo bamwe hamwe n'udusabo tw'intanga abaturage batabaye bamujyana kwa muganga mu bitaro bya cbc a cbc ivirunga nyamara akigera we yahise ashyira mu mwuka uyu mugabo yashinjaga umugore we kumuhemukira ndetse bakaba banavuga ko aya makimbirane ariho yaturutse nk'uko byakomeje bivugwa mu kinyamakuru mediyakivu polineti n'igitangazamakuru n'ubundi cyahariye muri congo ibintu rero bikomeje guhindura isura ngira ngo nk'uko natangiye bibagezaho iyi videwo ikomeje kuvugisha abatari bake muri repurikate demokarasi ya kongo ikaba ikomeje gutuma abakongomani n'ubundi bikanga u rwanda aho bari hose yaba muri kongo bavuga ko u rwanda rwabateye yaba ikinshasa bavuga ko rwabinjira yaba igisirikare bavuga ko u rwanda ruriyo ndetse noneho ni mu biganiro bari gukorera inyayiro mbi muri kenya bavuze ko u rwanda rwamaze kubinjirira rukaba ruri gukurikiranira hafi ibiganiro byose bikomeje kubera n'ubundi nairobi bigamije gushakira amahoro uburasaza bwa kiriya gihugu n'ibiganiro cyangwa imishyikirano ikomeje guhuza n'ubundi iyi leta n'imitwe yitwaje intwaro itandukanye irimo n'imitwe 'abanyamurenge dore ko yamaze kwandika isezerano nyuma yuko abanyamurenge bakomeje kwicwa bakavuga ko bagiye gutabara bene wabo ndakomeza kubakubikeneraho aya makuru ngende nyabageza aho gatanu kuri gatanu wowe utarakanda savisi kandi kuko nta handi urasanga amakuru nk'aya yihuse kandi mashya komeza ubane nange